ababa hungu ni mhanga. Ababa hungu ni mhanga, bafiti banga ryo ribaranga, bafiti cyasha cyo mu gahanga, bafashe cyane bagwira ingoma, ibaha cyasha cyo mu gahanga. Ababa hungu ni mhanga zikundi manga, ni mhanga zanga muhanga. Ukura konkobotse birunga, akoze hasa ageze muhanga, weka yibanda reka ngo ho nde naho wabimazwa imbanda ntari puburika mbonye munduga. Ababa hungu ni mhanga. Imi yongo mameru mugara, agimiganu ranganga, zabo mubirunga, bara mutaka, bara tetesha, rabatonek. Aba hembi ryoringa, nizaba mwiti mana, uwo mubyeyi n'ibindi ntazi hari mikinani, ubwo baratashye. Wangu umugore usura amazu kazana unyamuburiri, wangu ugubuna magufu kazana unyamira bunguri Rwanda we. Wangu umubaru sura mazu kazanu ya muburiri, wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we. Wangu umubaru sura mazu kazanu ya muburiri, wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri. Weba jinga mujira nabi mukajena nabi, mwagashwanya kujicho jisiga ya hazaza nzizi zira mwaga here ya kazi ruhande no muruhango ni muharenge gasop gasop igakurazo nziyi ziri bingira wanja zangaragira nibyo bisanyera inzabi songa mashini gani cyanyuresheza aba bahungu ni mpanga ruhengera bikira umurame ikibe wacura imiborogo ngizo mine ngizo bombe na grenade igihugu cyose dori gipindi ngutwa tuzi dori kinyoma ngako kagozi. Kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we. Wangu umubaru sura mazu kazanu ya muburiri, wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we. Wangu umubaru sura mazu kazanu ya muburiri, wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri. Kabutindi yaje yica hambazura yarabiciye bicumba umwotsi akando ikavuza ubuhuha agafuni kamena uduhanga amagereza mu bani yanga nyungu iriye yariye benshi magana menshi ataha rweru igihugu cyose agikubita inkongi ireba yazana ngo ni urusinga ibi byasize ubwenge bw'abasize abonye bitaryateba ngarama imiturirwa itura hasi ubutabera butwara mu ruhago ngo na karewose yakuriye imahanga nta gihanga afitanye n'u Rwanda buri w'abanyarwanda n'umwanda niyo mpamvu yibera imahanga walai walai. Kayibanda wa hibanda wagarutse ukareba ibyo waraniye ukabizira byahindutse baringa ku munwa ni repubulika mu bikorwa ni karinga barica bagatabo bakazura bagata ku karubanda abyara wehe wagarutse ukareba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo nindu zaducura nawe nindu zaduhuza iteki yo mbwiye kava kure akora mu rwubati kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nka ya nyamanza ndashwa matama yombi. Nuko rero kuri icyo gikorwa cy'uko Habyarimana yadushije abandi banyagitugu nuko ndavuga nti wagaruka ukareba amahoro twaririmbaga yabaye amahomvu kuri Habyarimana babyumvise kare abandi bababajwe n'imiryango bya miryango babajwe n'ishwa rya Kayibanda ahise babyumva kare kuwo muntu agomba kuvaho bari gukora iki bari gukora iki aho birengagije akabara avuga ati ibyo abantu bavuga nibyo bagendanya bahurura batanga imisada y'ibitekerezo n'amafaranga bandi baritanga ko umuntu yabimye iki yabimye ubutabera yarabarenganije babuze ababyeyi babo bakundaga babuze abana babo babuze inshuti n'imiryango ntibatunganirijwe ntibahawe ubutabera ariko kubera ko tutigeze dushyira igihugu imbere
ngo turebe ingaruka kwararize noneho habyara we wagaruka kareba amahoro twaririmbaga yabaye amahomvu kwasigaye mu kimwaro ninzu nindu zaduhuza iteke iyo mbiye kavakure kavakure ni wawundi utumva ururimi mvuga ibyo mvuga abo banyoro abo bahagaze ku migambwe yabo n'ubwoko bwabo akora mu rwubati kwitako agakora mu mutana mu bitugu nabaye inka ya nyamanza yarashwa amatama yombi ngo yo navugaga bayayo ntabwo rero abi bintu ari ibintu bimanutse aka kanya kwa makongo biraje ngo ubwo numvise bari kubivuga ngo rekana oya ntabwo ariko biri ndagira ngo mbabwize kuri ko rero nanze ko nshobora gukomeza kuri ingingo kandi ejo mukazumva ngo byandi makwirwa ngo numve indirimbo yakoze ngo yanze ngo ya siko biri none rero kubura ko narandiriye reka mbabwire ingingo y'uyu munsi kuko nababwiye ko nubundi kuri iyi ngingo ngo gukura gahukunyu cyangwa amakaku ya gahukunyu ntabwo yarangirira hariya wishima gute iyo umwanzi wawe yishwe apfuye se yiri ubutabera wishima gute cyambere cyuravuga kuri ya muntu yakwimye ubutabera yakwimye ubutabera urarira urega mu nkiko ubutabera urabubura ruswa ziratangwa bintu byinshi cyane birakorwa uburizwamo bakwima ijambo ngo uje abataha ijabiro ibyo bintu birakurya birakurwaza birakuzonga wowe nawe umuryango wawe murihiba mujya mu kato mubona ko isi barangiriye ko nta kibazo nako nta kintu bashobora kubamarira mutangira gufata abantu bose mubashyira mu gatebo kamwe kubera ko ntibumva ukuntu wowe ukennye umerewe nabi cyangwa ufite ibibazo biva ku kurenganywa none warabyinnye kubera ko undi muntu yimwe ubutabera urabyinnye urataritse ati nawe bamwimye ubutabera biragushimishije ariko n'ubundi nawe uracyari ukimwe na wa wundi niyo mpamvu mwagombaga kubara kimwe yimwe ubutabera kuri isi ndabizi neza ko gisovu nivuga ngo ntawujyana umwenda ariko wishima gute mu rwego rwo kuvura igihugu cyangwa se guharanira ubumwe bw'abanye wishima gute iyo umwanzi wawe yimwe ubutabera ntibyagushimishije ko wimwe ubutabera none umwanzi wawe ku butabera ntakabubone niba uri umunyakuri koko kuki utamusabira ubutabera hariho umugabo umwe naramurebye ndatangarirana umugabo w'umupadiri ahundi yaravuze ngo numvise ngo Habyarimana yapfuye ngo yaho ngo narya imyenda atarika ngo Imana izo ngo mupadiri babandi babakize ibyaha babandi mupfukame imbere yarishimye ko Habyarimana apfuye nyamara ntigeze agaragaza ikibazo n'umunsi n'umwe ko Habyarimana yamurenganije ni iki cyatumye atarika ni ukubera ko mupadiri n'ubundi bupadiri bwe n'ayo makanzu ntibimuvana kuri karinga nimuvana ko hari abantu bagomba gukandamizwa nimuvana ko hari abantu b'ubwoko ubu n'ubu bagomba kuba abaja babo bakabakorera ubundi bakarya bicaye hari abantu njye mbabwira nti akenshi iyo turi kujya twicaye tuba turi kwiyahura kubera ko burya umuntu ukora siporo aba ari mu kazi umuntu uri mu kazi wese akenshi ntabwo apfa kurwaragurika ibibonetse byose nubona abantu babyibushye zajya umenya ko nta kintu bari gukora nubona umuntu yabyibushye birenze uko yari ameze uzajya umenya ko ntabwo ari kuvunika cyane cyangwa se ni indwara ibyo ni ibintu bibiri hari umuntu urabona ko nk'ubu mako ntabwo mako nemerewe kungana uko oya ubu ni ubumuga
ni indwara kubera ko byanze bikunze niba umuntu ari kubyimba akabyimba nka wa mugati niba ari amahoro niba ari uburwayi niba ari ukurya byinshi niba ari ugutuza ariko byanze bikunze ntabwo biri normal abantu rero barajya aho bakazana indaza zaza digi nk'izabaka barebe n'abandi nta muntu ushobora kupfa kubyibuha atariye kandi no kurya ni ngombwa ariko kubyongeraho nta kintu uri kubikoresha nuko abo bantu rero bashaka kubyibuha uko nguko ngo abandi babakorere nibo bahatanye nyine barabyinye baratarika aka kanya ari abantu benshi cyane biri mu butabera imwe butabera ubwo abantu babyinaga ati inkota nyizaje fata uwo babonye wese fa kuba ari umuhutu kuko bitewe ngo yamaze abantu utaramubonye kubera ko afashwe gusa waramwumvaga gusa nta muntu yishe tujye nta muntu nishe umuntu akicira urubanza mu mutima we wawe ndo kwimahoroniza cyangwa se we gusamara ubundi akaza akajya aho ngo arabwira inkotanyo yasi ko biri abanyoro ntabwo ari uko bakora banyoro bafite ibyo bagenderaho byinshi cyane nuko abantu barabyina insinzi barishima ejo bundi aha ngaha narabibonye bwo niteguraga iminsi mikuru ya Noheli n'ubunane abagabo bavuye arusha baraje bagiye aho ngaho batwaye aho ngaho muri Niger abandi nabo bari gupanga umupangu wo kubanyuruza ndabizi neza ko benshi muri mwe mwari mushyigikiye ibyo bintu mukumva ati Imana izo tibabatwara se bariya bantu ntabwo uri kubona ubutabera nk'ubwo wimwe niba ushaka ubutabera kuko avuga ko warenganye bariya bantu kugira ngo bagaragare ko ari abere cyangwa barangije ibihano bakaba bagomba kongera gucunaguzwa niba ushaka ubutabera kuko utubariza imyanzuro y'ubutabera umugore wa Habyarimana n'umuryango biri mu butabera ibyo murabibona ntabwo bariya abantu aribo batangije jenoside ubwicanyi bwabaye iwacu muri 1994 nibwo mvuga kuba urubanza rw'indege n'undi bakomeza kurumeraho uruhumbu rw'amazi kumva ko rwaba birengejeho ari ibyo byishimo byari mu mahoro yawe ukumva ko ari ibyo niba uri bawufuza ubutabera niba barakurenganije bakombye kubifuriza ubutabera bakabuhabwa ukabereka icyo barushije ukaba wanabiharanira ko bahabwa ubutabera ubundi nawe ukabashyira mu butabera ko babukwimye ariko sinumva ukuntu umuntu niba tubabara kimwe simbize umuntu agiye aho arishimye kubera ko uriya yimwe ubutabera kandi kimubaza ariko yimwe ubutabera ninde wowe ubukorerwe abandi ntibabubone ndumva ntaho mwamutandukaniye keretse niba icyo gihano kuvuga ati wanyimye ubutabera nawe ntabwo nzago wera mukumwe mu butabera waba umuhaye mujyane mu nkiko mutsinde icyo kintu kizima ubutabera naho niba buri buze kuza kuri uru ruhande runguru ntibuboneke ubwo nta ndumva twese twaba turwaye indwara imwe ati iby'indege tirekarekarekareka iki rero kizarangira bya bindi mbabwira ariko ubutabera butanzwe kuva ku ntango butanzwe kuva ku ntango aho byatangiriye hari umugabo umwe bita Ahabu ngo yari mukatiri cyane yari umwami mubi cyane nk'aba biwacu bose ariko ngo niwe wabaye mubi kurusha abandi bose bamubanjirije aranyaga arasahura arica nuko
umuhanuzi amugera amubwira ati rero kubera ko wamenje aho amaraso yarigatiye aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho nayawe bigomba kubera ko wimanye ubutabera nayawe nuza yarigatira niyabyumvaga ibyo biyumvaga ko bidashoboka mu gihugu kiwe yifitiye gigutavanye mu nda ya nyoko shaho ngo uvuke ugipfumba se cyangwa se ngo uvuke uguruke ujye gutura ahandi atarafatwa ukavukira mu bandi bantu ukakita icyabo wenyine n'ubujuju n'ubuswa n'ubu sinzi ko nabyita nyamara niko byagenze ko byagenze bwaciye kabiri nyine bamukubita wa mwambi nawe arahanuka imbwa zira yarigata ibi bintu rero nkunda kubabazwa nuko abakristo benshi cyane bahora biga buri munsi basubiramo ariko ugasanga n'ubundi abantu bameze nko gusuka amazi ku rutare ntibashaka guhinduka mu bucamanza bwanyuze Bibiliya ni Korowani mubifite ariko ibyo mwize ntacyo biba bimariye ikintu dushyigikira ni ikintu kugira uruhande tubogamiyeho byonyine gusa ibyo byonyine gusa nta kindi ngaho mumbwire aka kanya hari ipfunwe ku muryango wa Byarimana nubwo ndashobora kugira ngo mbinjire mu mutima hari agahinda hari umubabaro kuko iyo bagiye kurira babiteguye cya gisubizo ngo namwe mwatwimye ubutabera n'umukabo wabo iryo jambo ni ijambo ribababaza ni ijambo ribakorogoshora jambo ryinjira mu magufa no mu isokoro kubera ko akenshi aba ati ninde ndi butakire ninde ndi bubwire kubera ko wabiteguye ko n'ubundi abashinyaguzi bahari aje kubabwira ati namwe mwatwimye iki ubutabera urabona bya bintu mura mvuga ko gukora ibintu tugakomeza tubirengaho ngo turi kubaka amahoro ntayo kuko nari babwiye niba hari abana bo mu miryango yasigaye mu majune mu marira n'agahinda kandi bakaba mu bujyaha kubera ko babuze ubutabera bishwe ababyeyi babo bishwe barenganijwe biragoye muri icyo gihe kuzajya gusaba ba bantu ubutabera ngo babuguhe cyangwa bagufashe mu butabera kandi idosiye yabo yarabengejweho uruhu rw'amazi biragoye ibi rero ni kwa kuri mudashaka kuvuga nyamara n'uyu muntu nawe uri mu majune akeneye ubutabera arabuhabwa nande umuti rero ni uko ubutabera bugomba gutangwa bwa mbere ni kwa kundi hano muri Amerika ntabwo ushobora kubona serivisi uje inyuma yanjye ngo urimeye ngo urigiki mpagaze aho umukecuru waraza nkamubwira nti fata umwanya wanjye kubera ko ntabwo amagufa yiwe ashobora kwihanganira guhagarara nk'uko njye mpagaze ba bandi bamugaye aje ku kagare ntabwo nakomeza mpagaze nteretse ya mazuru atatu imbere y'umurongo ngo bangereho kandi hari umuntu ahangaha we uri kujugumira no mu kagare no ntabwo bishoboka ibyo rero abantu nibanze bumve ko uhageze imbere nabanze atunganirize niko bimeze uhageze imbere nabanze atunganirizwe kugira ngo ibintu bikemuke kuko uzavuga ati uri ubwo ubutabera bubonye nanjye ubwanjye bukurikiyeho ariko turajya aho kubura ko turi abafana turajya kubura ko mubyita gute abasempatiza cyangwa se ba bandi bibona mu gatebo k'ubukiga ba bandi bibona mu gatebo k'ubunyenduga bakavuga bati reka tujye kuri uru ruhande biri ukabyire urakora ibikize ntabwo bibuze gushoboka kariyo mpamvu hano dushatse twabanza dukivura twebwe ubwacu kugira ngo tujye kuvura ab'inkotanyi zamaze kuroga uyu ni mako ibyo mbabwira niko kuri
ndabyumva dushatse twatanga ubutabera kwa ngo tubone ubutabera kugira ngo tube indashyikirwa tube abantu bazima bafite ubumuntu reka twifurize watwinye ubutabera guhabwa ubutabera kwa ngo tubone ubutabera bwacu tumwereke icyo tumurushije ariko ninjye nkabyinanga tarika ati nawe ntukabone ubutabera kandi je nifuza ubutabera shaka ubutabera bwanjye gusa ndi umwe abandi bwo abandi byo ntibindebe nicyo kibazo mfite rwo cy'abanyepolitike biwacu kubera ko haraho yibona makavu atasi mpavuga ni wanyu ndabizi neza kwagiriza papa wawe cyangwa mama wawe ko ari umurozi ntabwo byoroshye ariko niba uri umunyakuru ukaba wifuza ko abo bantu bawe babona ukuri tanga ubutabera none bizarangirira aho ngaho ubwo ntatanze ubutabera papa ntiyatanze ubutabera nanjye ni ubutabera ni uburenganzira bwanjye gewe gusa ubutabera bw'umuryango wanjye none umuryango wanjye ntiwigeze utanga ubutabera kandi nkeneye ubutabera aho rero niho ruzingiye niho hari ikibazo twetwigira twebwe twumva ko igihugu ari twebwe ntabwo dushaka kumenya igihugu ngo ni ikihe ni iki ntidushaka kumenya igihugu ngo bimeze bite oya ahubwo dushaka twebwe ubwacu kandi ndabyumva iki gihugu kizubakwa biciye he bizagenda bite ko nuvuga ngo aje kuvuga ukuri ngo aje kwereka abantu inzira ariko bigenda ibintu narabihagurukiye kubera ko mu rugamba ndimo iyo akenshi ndi muri mobilisation cyangwa se ndi muri ibi byo kubwira abantu ko bagomba kwirwanaho naje gukongana n'uru rukuta nahuye n'uru rukuta nsanga ruranzengurutse kubera ko tubeshyana kubera ko habuze ubutabera habuze ukuri habuze inyangamugayo ndagenda najya kuvugana n'umuntu nkumva ahubwo umugeri wanjye nta nubwo ushobora kurenga santimetero kubera urwo rukuta ndabwira umuntu nyamara twakora uku kugira ngo twebwe tureke guhora tuteze amaboko tugomba kwirwanaho ngahora rwa rukuta rwaki nandu ngahura na n'imisozi niba ushaka kuba koko umusirikare uharanira ko ibintu bihinduka mu gihugu rengaho hantu va muri kina ndu rwose tuharenge bitari ibyo turarushywa n'ubusa bitari ibyo nabyo tutashaka kwita abene igihugu babandi bafata igihugu ko itegeko rikoreshejwe kuri riza gukoreshwa kuri uyu abantu tugomba kuhava ariko biratangaje kuba umunyepolitike wita umunyepolitike w'igihugu atari uw'akarere abaswe n'ibyo bintu ntashaka ko itegeko ryakoreshejwe hano rigomba gukoreshwa hariya abanyepolitike b'igihugu dufite rero ni bande ni bangahe nimubarebe namwe mumbwire niba umuntu ajya mu gace kamwe ashaka kuba perezida ashaka kuba umunyepolitike ariko akaba ari muri utwo tunadashobora gukora ikiganiro cyo guhuza abo bantu ngo yumve ko ako kaboro k'abo bantu bose kabareba kamureba nako ntatanga umuti ntatanga n'igisubizo umuntu akaba ari muri politiki aba ngo jyewe ndiwe muri mu nduga ariko politiki ye akaba ariyo kuvuga ko agomba kwimakaza cyangwa se gukora umugambwe cyangwa kuvugira abanyanduga gusa ariko ubutabera kuri bose mu mbibi za cya gihugu akabyirengagiza akagira abandi ashyira ku ruhande ntabwo uri umunyepolitike wo mu rwego rw'igihugu uri umunyepolitike wo mu nzu yawe umuryango wawe niba abo mu majyaruguru
nuko numvise ko majyaruguru nabo baraka video nabonye ko umukongomani uvuga ati nubundi twebwe leperida ni abanyarwanda kuko twebwe tugomba kwisubiza Ruhengeri na Gisenyi yampaye inka we ati nundi aho zarahi wacu ibyo ntabye narinzi muri antunga karagaciyemo nawe akavuga ati aha ni iwacu ntiwite ku gihugu cyose mbabwiza ukuri ibirenge byawe iyo bikandagiye ahantu hatari muri ako karere teka iwanyu bihita bikubwira ngo ngo hano twakandagiye hatari nuko twubatse ibintu bitari byo nuko dushaka ubutabera ntabwo dushobora gutanga icyo nicyo kibazo dufite ubwo rero nagira ngo mbabwire ngo wishima gute yo wowe ituma umwanzi wawe abuze ubutabera kandi ushaka ubutabera icyo gisubizo ni mwebwe mugomba kugitanga ni mwebwe mugomba kumbwira uko bimeze kuko jewe ku ruhande rwanjye nta kindi narenzaho ndagira ngo mumpe igisubizo mwebwe mwamaze kugera kure mwebwe mubibona kugiye ibyo mbona nibyo kana babwiye ngo ibi mvuga niko kuri kwanjye ikindi narasubije nababwiye ko yewe nabasubije nabwiye ko iriya ndirimbo ntabwo nyikoze uyu munsi namushaka kunyomoza mubaze abafite iriya audio nayo hereje kera hashize imyaka murakoze rero mugira amahoro y'Imana nimusigare naka karirimbo nubundi makunda hari ntaho ngiye nubwo hano bikiri mu gicuka ariko turi kumwe mwihangane kandi mushaka umuti wo gufasha bene igihugu atari umuti wo ku kugira uwo twigirizaho nkana bye murakoze mugire amahoro ya ndarira aba bahungu ni impanga Aba bahungu ni impanga bafite ibanga ryo ribaranga bafite icyasha cyo mu gahanga bafashe cyane bagwira ingoma ibaho icyasha cyo mu gahanga aba bahungu ni impanga zikundi manga ni impanga zanga muhanga ukura kongobotse birunga akoze hasa ageze muhanga we kayibanda reka ngo ho nde naho wabimarwa imbanda nta republika mbonye mu nduga aba bahungu ni impanga Imiyongoma mera umugara arya imiganura ngangaza bo mu birunga baramutaka baratetesha arabatoneka abahemba iryo ringaniza bamwita Imana uwo mubyeyi n'ibindi ntazi harimo ikinani ubwo baratashye Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri We bajinga mugira nabi mukagena nabi mwagashwanya bujicho gisiga Ya hazaza nzizi zira mwaga here yakaziruhande no mu ruhango ntimuharenge gasop gasop igakurazo nziyi zira ibingira wanjye azangaragira nibyo bizanyera inzabisonga mashini gani twanyuresheza aba bahungu ni impanga Ruhengeri bikira umurame ikibeho hacura imiborogo ngizo mine ngizo bombe na grenade igihugu cyose dore igipindi ngutwa tuzi dore ikinyoma ngako kagozi Kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri Wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri Wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri
we yaje ari kabutindi yaje yica hambazura yarabiciye bicumba umwotsi akando ikavuza ubuhuha agafuni kamena uduhanga amagereza mu bani yanga nyungu iriye yariye benshi magana menshi atahagweru igihugu cyose agikubita inkongi ireba yazana ngo ni urusinga ibi byasize ubwenge bw'abasize abonye bitaryateba ngarama imiturirwa itura hasi ubutabera butwara mu ruhago bona karewose yakuriye imahanga nta gihanga afitanye n'u Rwanda kuri abanyarwanda n'umwanda niyo mpamvu yibera imahanga walai wala Kayibanda we Kayibanda wagarutse ukareba ibyo warani ukabizira byahindutse bayinga kumunwa ni repubulika mu bikorwa ni karinga barica bagatabo bakazura bagata kukarubanda abyara wehe wagarutse ukareba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo nindu zaducura nawe nindu zaduhuza itakiyo mbwiye kava kure akora mu rwubati kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nka yanyamanza dashwa matama